sinapevera. Please be my watermelon. Oh my poetry baby. Please be my watermelon. Inje nawe mpaka kufa. Please be my watermelon. Bagushaka banagushaka ye kusabarishuka abafana sindigitego bagasara bararebana naguseka irizamuriza dusaza oho yeah ereka kubona witambukira ukanera ubushaka wala inje sinapevera kwimana uriyeza Tanzania ndamugiza gute iki mugize kubyina benshi gusa nta n'umwe nabonye umeze nkawe ntabwo shaka kubyinana nawe ndabizi kandi datire ni munange make them talk abafana sindigitego bagasara bararebana naguseka ushaka kumubwiriza muri anniversaire y'ubutwari ako se iyo umuntu akwiyamye wajya wumva ntabwo ushaka kubyinana nawe bitch ngira icyo ukeneye ugamije iki ugamije iki nkeneye urukundo kugira ngo nyine twakomeze nyine turyoshye tugire urukundo kugeza ryari urimo kunyangiriza baratangiye baraguhamagaye sibyo mba mvuga mwitabe none ndavuze ngo mwitabe ariko none wowe umuntu wo kuntegeka kwitaba umva turekane mu magambo yose urimo ndumva ntacyo amariye cyo nakumenyesha ni kimwe mutumye anniversaire yanjye sibyo izaba esho numva nta kibazo biguteye ni karibu nta kintu ugipanga nanjye suko uvuze suko umbwiye dudu ntaye ibintu bukora dudu nta kibazo no nkubwiza ukuri sinkubonye nta kibazo ariko sha Imana ne batini nayibogosha Jackson ndashaka kubwira ngo byibagirwe nta mibonano mpuzabitsina nakorana nawe udakoresha agakingirizo njye ubuzima bwanjye nabo agaciro ugomba kugenderaho uranyumva neza mbanje kwirebera akazi si es
cyane. Ni ibiki Jackson? I need you, my sweetheart. Kandi uri indaya Jackson? Ari indaya umuhungu wawe. Habaye iki? Bitch like you, niyo. Uri imbwa kweri Jackson? Imbwa yashyushye rero sasa. Urakaza neza rero muri jardin nziza, urumva afite ubwiza ibamo ubushyuhe n'akayaga. Hanyuma se ndabishyura fagitire byangijwe n'ubushyuhe. Byarabyimenyera. Byarabyimenyera. Mbaye mutashyizeho ubwishingizi byibuze ufasha abantu bafashwe n'inkongi y'umuriro. Siko sindana ubwenge Jackson. Ubundi sugira mituweli? Of course. Se Jackson. Mwapfaga iki na Dudu? Mana uriya murezi Imana banzana ibyamananiza igihe cyose nzana ibyamananiza. Wowe ncumbikiye ijoro rimwe ndabyimenyera tu, sibyo se? Ashiramo imiyaga. Mvanaho ubusutwa rero zimye itara. Musinzi we. Zimye itara nisinziriye. Itara isinziriye? Cyane rwose. Seconde ushaka. Vuba seconde kumana. Wazimije itara rikoze. Yo wasinzira no kubasha no kuzimya itara. Jackson mbabariramo amahoro wasinze igera hirya. Ushaka aho kuryama se ryama rero mvaho. Kose kukimera gutya. Jackson. Nyumvise kusumba ntabushaka. Turavugana neza mu gitondo wasindotse. Ryama. Mbabarira uryame kandi. Amahoro. Mbaho wese mutima marimo. Buriya n'ibihugu birarwana ariko bikongera bikazura umubano. Ikindi hari akantu kamwe urimo kwiyibagiza. Wibuke neza yuko ari igihe ukwishyura n'inzu ubamo. Utangiye kunyurira rero nk'inzara yawe cyangwa kinshaka gushaka. Urumva icyo kintu ari ikintu ukwiye kumbwira. Udakora ubwo bugore tukazica umuntu. Soni. Waterwa akaboko ukajya gukubita umuntu gutya. Kibibaho. Numizwe n'iki? Ubundi se wowe uteye uturuka he? Ikintu cya mbere. Hano nta murokoro uhari. Nta rusengero ruri aha ngaha. Nta n'izijiramo aha ngaha icanga. Uje hano ugeze aha ngaha uva he? Ufite amaso ariko ntubona. Ataba uyu nguyu mari bo ureba ni umukristo wanjye. Ibyo bimenye kandi bizirikana. Nta n'undi munsi nzongera kugusubiramo. Buriya rero nari nagatangaye. Tangazwe n'iki? Kumbe urugo rwawe rwagiye gusenyuka rusenyukiye hano hirya kwa Maribose. Uzi ko najyaga mbireba natekereza yuko hari ikintu gihari ukagishaka nkakibona. Kumbe urugo rwasenyukiye aha ngaha. Mustafa ko shimira urugo rwanjye rwasenyutse wowe rwawe rurasibye. Komera ku mugore wari gutanga amatangazo ngo mushakire umugabo wanjye yarabuze. Umugabo nkawe arabura nk'umwana muri materineri wowe. Umva ariko ubwira ikintu kimwe. Mbwira iki? Mu buzima bwawe ntuzongere na rimwe gukinisha kuvuga ijambo urugo rwanjye mu kanwa kawe. Ntazakumena umutwe ugiye. Uranyumva? Reka wabwiza ibi. Mustafa inkozi y'ibibi ni wowe.
uri inkozi y'ibiri international ndetse wowe uranganga uhanga icyuma uranganga ikisi tubirangize aka kanya njyewe nicyo ushaka mbikwereke nkwereke ko tubirangize nkwereke ko ngiye gushobora guhara amariho ariko se bon kuko ibyo uvuga urakomeje cyangwa ni ugushaka kunyumva cyane bidakomeje uretse ko ari blague usura ngo nanjye ndi umugabo wo gupfa kuvuga ikintu atatekereje niko Claude ntabwo ndi umukobwa wo gukundwa kandi sinifuza kukubabaza cyangwa ngo njye nibabaze mbabazwa n'iki se kuko ngukunda umva wenyemerera abantu sibyo naho ubundi ntabwo nzicuza ngewe erega uri mwiza ndi mwiza urebeye inyuma ariko imbere narashize Claude imbere handekere umva imbere handekeye sinago uko ndi umuganga mu bintu nize rero urumva harimo no kuvura indwara z'imbere mu mubiri sibyo keretse niba ubwawe bwarabaye kansa kandi nabwo ibaye ari kansa nta kuvuriza ahantu hose bayivura nakujyanayo haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga hey come on wirira sibyo cyo nakubwiye ni ukuri kandi ndabikomeje I'm serious thank you boo so ugarutse gukora iki hano Kari? Narije ko twiyunge. Ntabwo nkeneye kwiyunga nawe. Uranyumva neza? Cisha make tuvugane. Nta mwanzo ahora muri business. Uko bizare business ifitanye nawe? Hanyuma akazi ukora ntabwo ari business. Mva gasuzuguro mbese. Yo. Ntangana nagutanze. Yewe. Wabonye ibyo ntanga ntugasekwe. None se sibyo uje kuri? Mva, ngaho genda twakubonye. Okay. Ese dudari. Ntabwo ndi umushumba we. Urumva kandi nawe urabizi. Kuki se ubundi utaje ubanje kumuhamagara? Genda sha. Ese ubundi uriya niwe utuma usuzugura bene ako kageni? Umva dia. Genda sha. Tekereza umwanya. Genda sha petit. Dufite ibyo gukora. Umva mubwire, inkweto yabonye yayo, urumva? Uyu munsi rero ugenda ushakira ahandi. Kandi kuva wa munsi, umva narakuzinutswe. Sishaka kongera kukubona hano. Genda sha. Genda sha tukakwibwira mu bicyowe. Nkankanke. Soni. Iki? Ko kireba. Nijyoge gutyo ko kireba gutyo, nijyoge gutyo. Ese pesa domanyo ke sanse course foolish, nijyogira gutyo. Shani wowe wavuga. Nijyogira gutyo. Espèce de mauvaise graine nta soni. Nijyogira gutyo. Wowe suri igiki? Batuye ukambwira gutyo. Uri igiki se? Kamera nk'inturumye, njye urambwira gutyo. Ukambwira gutyo. Tunuye amaso waje. Sohoka mwana. Wavuye mu nzira. Dukina kugira ngo ukore iki? Dukina byinshi byo gukora. Dufite umwanya wo kuba. Wanye byo wiyegamezaho. Genda sha. Genda. Waduhaye umwanya. Acitse inkongori. Azinze inkobazi. Genda muze. Wagiye wagisasa. Genda sha. Genda. Wagira ngo nuruyongoyongo cyangwa iki? Genda sha. Genda. Wampaye umwanya. Hazuru mu bicu wagisasa. Ndavuze mama. Ayo. Aho umusozi uri mu gicundo mfurish. Espèce ntabwo ukira kuvira nkakufuna gutya. Wa mushenze ndavuga nawe ukabwenje. Mushenze umuhimbira inkuriye. Mura urankora amavuta yo wa mushenze. Twegendere be. Kigera gusa. Numva ntazi impamvu ndisambu y'ikibazo cy'ubuzima. Rimwe na rimwe mba numva nagupfa.
Karibu ihangane. Ihangane kubaho ku isi niko bimera. Erega bamwe ku isi baba bababaye, abandi bishimye banezerewe. Nawe ejo ushobora kugira gutyo ukabona birahindutse, ugasanga icyerekezo cy'isi y'umunezero muhuriye mu kabande karimo akayaga gatuje k'umutuzo. Ihangane.